ariko nariza injambo riva ngo umusubuzi wawe arapfa urumva tuzi wawe aratanga arapfa nokurigiza ingisho zaje n'izingize n'ababaza bakavuga ati yarahabaye atabantu nk'abatanu bizera ko yahabaye botere haleluya bakabara ikubiza umva imana isanga mara kigeze kusanga arambira ngo sinyigisho yasanze n'inyamagabe nafite iteranano bite sumba kimisi 3 nagiye ndi umasengisho mbeshizeho n'ibyo byabo ndabyanga yarasanze arambira ngo nje kugusobanura hari satano z'ijoro ndyamye imvura imiragwa ariko gatandatu ku cyumwe ariko ndibukoresha igitere cya paruwasi arampamagara arambira ngo jarike byuka bucare ndashaka kukubwira bimwe mu bimena guyimbaraga zabera bikaba bituma itoro ryanjye rinduka kazu yazi ikintu cy'ambere yaheriyeho ni inyigisho iza prosperity noneho mareka hanje imbere ama mirongo yose bifashisha cyane imyinshi iyo muri Yesaya ino muri Zaburi urumva ya indi yose bifashisha biremwe nonaha tujya ngo nibya kera ahari bazaterana ariko sigiza abo bateranije uzakorana hose azagwa ari wa wazize nta ntwaro ubace kurwanya zagira icyo gutwara uruhanga rwawe mwamana rukomeje kumwa mwamana zana barije tumwana mwara utwo turongo twose bifashisha mu muriza abantu wanje bahumurizwa wabwira ibyurutse umutima ariko abantu basoma bibiliya batayiteho ngo basome bumve buri abuhanuzi nuwo bwabwirwaga nuwo bahanuraga bwose buganisha kuri Yesu gusa kuri ayo magambo yose ni Yesu wavugwaga none bakayazana twe bakaza kuya tubeshyesha badutera ikinya mareka arambwe ngo ni ikinya cy'umwanya muto ngo badutera mu rusengero ngo tugasohoka ngo twaba tumuze tukibagirwa ibibazo dufite twayanze tukabisanga hanze hanyuma none arambira ngo yese nzanira uwo murongo rero uyu nguyu wa Uziya Yesaya icyo cya gatandatu arambira ngo abavuga butumwa bigishirizo nyigisho ngo cyambere bagira ubwibone icya kabiri ngo niyo mu batumiye baza bakererewe ngo kandi yo baje bakereye mu bakomera amashyi arangije arambwira ngo yagiye guhagarara imbere yanyu ngo aravuga ngo ni ijambo ry'ubuhanuzi abazaniye ahita yahise afata bibiliya yari ifite mu ntoki arambaza ngo niko iki gitabo ni iki n'ubuhanuzi ni iki ntabwo ni n'ubuhanuzi ngo none kuki abagarara imbere karubano bamwe mwaka byita ubuhanuzi ubwo ibindi ni iki ngo yamaze kuvuga cyo rero karubanuzi abazaniye ibindi n'ibikira ubuhanuzi aha ngaho rero niho yarabayobye none arangije arambwira ngo kandi akababwira ngo dusoma hanaha turasoma ayo nyine cyangwa be yonyine akaba ati murambure bibiliya narimbazanye ijambo ry'abantu zivuga ngo uyu munsi wuzuye wawe arapfa murambure bibiliya tabo cy'umwanduzi Yesaya cya gatandatu murongo wa mbere turasoma a yonyine mu mwaka umwami uzi yatanzemo nibwo Yesaya yabonye umwami Imana bumba bibiliya yawe agatubwira ngo bumba bibiliya yawe ntihongere kwibumbura ndongera kuvuga ruko wayibumbye bati narinzanye ijambo ry'ubuhanuzi bwawe munsi ngo uyu munsi wuzuye wawe arapfa birashoboka ko uzaba yaba ari ubwo bukene ushoboka uzaba yaba ari iyo nzara ushoboka uzaba yaba ari ubwo bushumeri ushoboka uzaba yaba ari iyo nyatsi itakuvaho uzaba nuko gucuruza uhomba ariko nkuza ni ijambo ry'ubuhanuzi riva ngo uyu munsi wuzuye wawe arapfa atabantu baraha babyizeye mutere haleluya bakabara zikubise none marayika Yesu ambwira ngo anababaye cyane ahita ambwira ngo nuko indaya zigataza zivuga ngo uzi yaratanze abajura bagataza bavuga ngo uzi yaratanze abicanyi bagataza bavuga ngo uzi yaratanze abanyamoko ngo uzi yaratanze arangije arambwira ngo niko ninde wabwiye ko ubwo ari bwo butumwa mujya kwigisha intama zanjye mukamuzereje mu rugabangabo bataza agakiza icyo ari cyo nta arangije arambwira ngo ziranyigisho ngo ni umurenda w'igi utagira umuhondo arambwira ngo waruzi ko umuhondo ari umu vitamini zibeshaho umuntu ntabyo narinzi jewe arangije arambwira ngo muri ririya gini wo umuhondo niwo umu vitamini mu mweru nta vitamini zibamo ngo abavuga butumwa bigisha izinyigisho nta vitamini baha wa Kristo zibarera mu mwuka ngo bahora ari ibikuri mu gakiza ntibajya batera imbere bahora muri uzi aratanze biremwe nonaha nta ntwaro bace kurwanya izagishye gutwara bakigumira muri urwo ruse rero ntibamenya ngo kwihana icyayi iki n'iki ugasanga baracyakora ibyaha ntibyeze bahinduka arambwira ngo ninde we kubwira ubwo butumwa mujye kubwira abantu banjye numva ndababaye ubwo arambwiraga ibyo ni icyambere kimena guha imbaraga z'iki zabera none izi nyigisho zazanywe n'umuntu wa mbere witwa Kenneth Hagin w'umunyamerika muri 1948 ubwo arashize imyaka 3 intambara ya mbere ya kabisi yose irangiye azizana kugira ngo abone abayoboke benshi none abandi nabo babibonye babonye sigisirimo n'uburyohe burimo nabo batangira kugenda bashaka inyigisho zo muri Bibiliya bahimba kugira ngo bakurure abantu nuko zavuye mu Burayi ziva muri Amerika zigera muri Afurika none izo nyigisho zibereyeho avuga tumwe rwa batubeshya umunsi wose
hanyuma rero ngizo zinyigisho zifite imbaraga za prosperity bene data reka mbabwire mwirinde cyane zinyigisho musombe ibyanditswe byera mutega amatwi abantu babigisha ijambo ry'Imana mumenye icyayi cyari cyo mumenye ayisigeze mumenye ko sagiye kugaruka mwigishwe mumenye neza nabo wicukumburire usome bibiliya ariko iki kinyaba dutera cy'akanya gato n'ubundi wagira mu rwasanga n'ubundi wahuye n'ibibazo biracyahari ntacyo bimaze ariko iyo wigishijwe gakiza neza bakakuzana ijambo rivuga kwihangana niyo ugeze mu rugahura n'ibikubabaza umenya kwihangana ko wigishijwe kwihangana ariko iyo bakubwiye ngo biremwe nonaha ukataha nicyo kinyo ugasanga nta byaremwe uhita wumva ko ari Imana yakubeshye kandi abavuga ubutumwa bazanya amaranga mutima yabo bakayahuza na yawe nawe ukumva ko ari ukuri ntago ari ukuri Bibiliya iganisha ku kwihana ikaganisha ku gakiza kuva mu itangiye kujya mu byayishuwe hose iganisha ku kwihana iganisha ku gakiza hanyuma iby'isi byo Imana yarabitugeneye utari wabaho Imana yarabikugeneye utarabaho irema Adamu na Eva ntago yabaremye mbere yuko irema ibibabeshaho nuko ngo kubaho kwacu si impanuka ntago ari impanuka yabanje kurema ingobyi ishyiramo ibyo kurya by'amoko yose igize ishyiramo nakaboga ngo ndavuga akanyama irema umuntu imujyana mu ngobyi yavuga ngo ibi byose uzarye nuko uvuga ngo rero Imana guhaye inda ibizi kuzanarya niriwe mbikwigisha ngo nkubeshye Imana izakugaburira ubusuza kumbwira ngo nturi umushinga w'Imana ubundi twebwe turi umushinga w'Imana je nabayeho ndi umushinga w'Imana Imana yaranteguye nago wajya kumva kandi mbabarimba ngo ibisiza ni misozi bitaratangira kuremwa Imana yari dufite mu bitekerezo bya kuvuga ngo uri umushinga w'Imana nanjye ndi umushinga w'Imana ntago nagiye kubaho bitunguye Imana Imana ateguye imyenda nzambara mbere yuko mbaho ibyo kurya nzarya yabitegwe narabaho ubuzima bwanjye bwose yabwiye Yeremiya igice cya mbere umurongo wa kane nakumenye narakurema mu ndanyo utaraba n'urusoro nkweza utaravuka mpita nkushyiraho no kuba umuhanuzi uhanura amahanga twebwe tumushinga w'Imana turi proje y'Imana ntabwo ngira bayo kubwa Imana noneho ntabwo rero nkwiye kuza kukwigisha ibiryo n'amafaranga kandi Imana yabiteguye utarabaho ngize ndabikwiye ahubwo hari ikintu gikenewe mu buzima ubugingo ntibugurwa ubugingo ntacyo wakora ngo ububone keretse kubaha Imana ukeneye kwigishwa ubutumwa bwiza butuma bubaha Imana ukazabona ubugingo buhoraho naho ibindi kuvuga ngo biremwe nona ngo twari igitangaza cyabo baza bavuga ngo bafite ibitangaza bajya ngo babitwara mu mifuka y'amakoti ngo nwaciye igitangaza cyawe ubundi igitangaza bikomoka ku ishinga ivuga gutangara umuntu atangazwa atangara ryari atangazwa n'ikintu atariteguye ko kiri bubeho kandi atananzi ko icyo kintu gishobora kubaho na rimwe noneho kikamutungura gatatangara none barabwira abantu ngo nwaciye igitangaza cyawe bakagenda gusa kiracyari igitangaza icyo ni ikinyoma na gukiri igitangaza igitangaza ni ikintu deja Yesu niwe gitangaza wa mbere ni igitangaza asome muri Yesaya icyo cyacyenda Yesu ni igitangaza. Buryo ufite Yesu wari iki gitangaza kiruta ibindi bitangaza byose. Ubuzima bwose ubu ufite. So no kuvuga ngo rero ndi gusatira umusozo icyo ni cyiza Amerika yakoze n'ubwongereza. Bagaragara nk'ari abana biki binama. Icya kabiri Amerika yakoze nibo bemeye ko habaho amadini menshi. Icya gatatu Amerika n'ubwongereza bakoze. Nibo buriya nibo ba mbere bafata iya mbere mu kurwanya ibi bihugu by'abakomunisti. Ibi hakana Imana. Bo baravanga Imana ibaho. Barabyemeza ngo iriho. Agurumva n'abana b'intama ikindi cya gatanu kigaragaza ubwiza bwabo nibo bemeye buri icyicaro cya gikristo kiba mu bwongereza icyicaro gikuru bavuga ati twe tugishyize n'ahangana niba ari byo cy'amatoro yose ya gikristo ku isi gusa urumva atari beza ikindi nibo ba mbere bafata iya mbere mu gutera bibiliya inkunga ku isi aho hose bagaragara nk'ari beza ikindi kigaragaza nk'ari beza cya karindwi ni uburyo batera inkunga ibigo byose bikiri mu nzira z'amajyambere abitera inkunga bakabishyigikira aho bagaragara ko ari beza ariko reka mvuge nibuza nk'ibintu bigaragaza nk'aho bavuga nk'ikiyoka bibiliya ntumva ko aribo bayitera inkunga baherutse guhamagara abo bayobozi bose bayoboye amatora ya gikristo mu Burayi barababwira ngo kugira ngo dutere inkunga bibiliya hari ibitabo dushaka ko muvana muri bibiliya biri gusenya ubwami bwacu bikanadusebya ibihe bahere ku gitabo cy'ibyayishuwe mu kivanemo cya kabiri muvanemo Danieli cya gatatu muvanemo Ezekiel icya kane muvanemo inzandiko z'Abatesalonike ibitabo byose bivuga iherezo ry'isi n'ubwami bwa Kristo
uburyo buzaza mu bivanimo barabyanga bamaze kubyanga basaba bati natwera gakanya duparitse gutera inkunga bibiriya ubu bibiriya yera igeze ku 2007 urumva mbere ari ku 3500 urumva iri kuzamuka zazi nibite ngo ni zahabu ize ku 2013 mbere ari 1900 ubu bibiri iri kugenda izama ku buryo izagenda ku 2050 ubu nje ntahagazwa n'umuntu wanze kuyigurura 3500 ntayigurura 5500 telefone y'2010 niba azayigura igeze ku 1500 aho ni kugaragaza nkaho bavuga nk'ikiyoka ikindi cyakabiri nibo bantu nibyo bihugu byemeje yuko butinganyi bwemerwa ku isi buri abatinganyi bambere ba muri Amerika hakabiri mu Bwongereza urumva bavuga ko umugabo n'umugabo bashakana umugore n'umugore bajya gute bashakana ibihugu byo hirya no hino ku isi bimaze kugenda bibyemeza umuyobozi mukuru wangiri kandi ku isi yarabyemeje papa yarabyemeje urumva amadini menshi amaze kwemeza ko ubutinganyi bubaho none ikintu ushaka kuvuga rero niba hari ikintu kigaruye Yesu ikintu cyatumye Sodoma muri Gomora Imana harimbura n'ubutinganyi umva ubwana butoya buri mu myaka 5-6 bwarasambanye rota hamagara mwijo ati nimutabari Sodoma ni Gomora mwijo ijuru riraceceka ingimbi n'abangavu 12-13 barasambana rota tabaza mwijo nimutabare ijuru baceceka abasoro n'inkumi barasambana rota hamagara mwijo nimutabare baraceceka abagabo bacu nyuma y'abagore babo abagore bacu nyuma y'abagabo babo rota arahamagara mwijo baceceka umunsi umugabo n'umugabo baryamanaga umugore n'umugore bararyamana ijuru imana yavuga ngo ndamanutse ngiye kureba ko ibyo baharega ari ukuri nisanga ari ukuri ndaharimbura imana yamanutse rota atongiye kuyihamagara icyo nyikundira yaciye kwa Aburahamu ibanza kujya kumana andi masezerano n'uburyo umukiranutsi n'umuntu ukomeye imana yarimbuye Sodoma ni Gomora kubera umugabo n'umugore baryamanye umugore n'umugore bakaryamana umugabo n'umugabo bararyamana ikibazo rero teoreka nkubaza nsubize ari ubutinganyi bw'i Sodoma ni Gomora bwamanuye imana n'uburiho muri kigiye ku isi ubutinganyi bw'inshi n'ubuhe noneho icyo gihe byari imidugudu ibiri i Sodoma ni Gomora none uyu munsi bwemewe ku isi yose ibihugu byijya no hino ku isi byarasinye amasezerano urumva amadini bayobozi b'amatorero barasinye amasezerano ubutinganyi ejo bundi muri Australia narabibonye bari kuyamamaza bari kwishimira ko umunsi w'ubutinganyi mperetse kujya Kampala nge nagiyeyo muri 2015 nanyarukiyeyo nari imana ari ntumiyeyo nazengurutse ahantu henshi mvuga ubutumwa sanga bari kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubutinganyi bari mu muhanda bafite ibitambaro bamwe bambaye amajipe kirote abandi bempiye bisize ibinani yisanga ubwo abona abagore babagabo n'abagabo ariko babagore ariko bafite n'abagabo babo urumva narabibonye mu muhanda numva umusatsi umvuyeho mita mvuga ni birarangiye isi irarangiye saragarutse niba imana yaramanutse Sodoma ni Gomora ku midugudu ibiri isi kaba yamaze kwemeza ubutinganyi no mu madini ijya hino muri Uganda barimo gusezeranya amadini menshi abagabo n'abagabo inahangaha hari ishyirahamwe riri hano Nyamirambo ryarashinzwe rifite na hoteli rikoreramo ubutinganyi buremewe wabyumvishe hirya no hino ku isi abagabo bari gushakana uburenganzira bw'ikiremwa muntu ya icyo gishaka kinyamaswa cyabishyizeho none se urumva Yesu agize hehe urumva Yesu asigaje ikingazi ni ukuvuga ngo uko yamanutse ije kureba ko iby'i Sodoma ni Gomora baharega ari ukuri ni nakwije kureba ko ibyo itorero riri kurega isi ari ukuri uvuga ngo nagisiga Yesu araje umutwe wanyu muri gutegeka ubutinganyi nibwo bwazanye Imana i Sodoma ni Gomora ubwo nibwo bwuzuye isi Yesu araje ikindi yaravuze ngo ubutumwa bwiza buzigishwa mu isi yose kugira ngo bube ubuhamya bwo gwamiriza amahanga yose nibwo imperuka izaba yarakoze ubutumwa bumaze kugera ku isi yose n'ahantu butaragera bwahere mu burasirazuba bwo hagati muri Isiraheli bujya mu burayi bw'amajyaruguru ku burayi bwose bwikubita Amerika buramanuka muri Australia buza muri Afrika yacu y'amajyaruguru hano za Algeria za Djibouti za hano za kwa nuzu yubaherutse kwica urumva muri za Libya burambuka buza hano muri Afrika burasirazuba burambuka buza muri East Africa hano mu Rwanda burambuka bwikubita muri Congo butabuzi naha mu Rwanda ubusumva isi yose imigabane iko ari 5 yose tuwe abantu ubutumwa butarahageze none biri yavuze ngo nibumara kwigishwa ku isi yose nibwo imperuka izahera ko izi harakandi sorejeho
ari nako dusengeraho. Pawulo yandikiye abatesalonike mu rwandiko rwa kabiri bice bibiri murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Yaravuze ngo turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kubuzamutanizwa kwacu kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge. Naho mwa iyo bavuze ubwenge ni Yesu, Yesu ni ubwenge bw'Imana bwahishuwe. Ngo naho mwa mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe. Uwo ni Pawulo wivugaga. Ngo bihamya yuko umunsi umwami wacu maze gusohora. Aravuga ngo ntihakagire umuntu boshye uburyo bwose kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutarabanje kubaho. Ngo kandi ujya munyamugabo batashoka. Nuvuga ngo ikimenyetso cya nyuma cyo koza kwa Yesu. Batubwiye ko ubutumwa buzigishwa mu isi hose. None cya nyuma ngo nuko aho buzaba bwarageze abantu bazimura Imana. Niko Pawulo avuze. Ngo ntago umunsi uzaza kurya kwimura Imana kutarabanje kubaho. Ubuse kuko nibayimuye ubutumwa bwiza reka nihute bwahereye muri Israheli. Imana isuka umwuka wera amajyepfo Yudaya, amajyaruguru i Samariya, hose ubutumwa bwagezeyo, intumwa zagezeyo, ba Filipo bandi bose bagezeyo. Umwuka urasukwa mwishi, imana ziratangwa. Ubu nta bukristo bukiriyo. Umwisere uboneka n'umwe umwe nawe kandi iyo bambonye bamutera amabuye bakamwica. Ejo bundi hari umuyuda waje wacu aduha amateka ko yafite itorero i Kapernaum. Urusengero bari umusenyiyeho, ubu yabaye umumisiyoneri wirwa zenguruka isi yose, nta torero agifite muri Israheli. Murumva cya kabiri, ubutumwa bwarahavuye muri Israheli, ubu barayimuye, Imana barayimuye. Kabiri, burakomeza mu majyaro, mu Burayi bw'Amajyaruguru, bukwira Burayi bwose. Ubu mu Burayi habaye ububyutse bwinshi, ariko uyu munsi nta bugihari. Bari kugenda ku ijambo ryitwa time is money, igihe ni amafaranga. Ariko ngiye bana nabihakanye banabeshya, abazungu baratubeshye. Ubundi ntago ari time is money. Iyo bavuga ngo time is life, igihe ni ubuzima. Amafaranga ahabwa agaciro n'ubuzima, udafite ubuzima amafaranga zero. None bavuze ngo time is money, uwo udafite ubuzima ajya gukora amafaranga. Noneho bo bagenda kwa kajambo ngo time is money, igihe n'amafaranga. Bageze ku rwego rw'uko umugabo yapfushije umugore we adashobora kujya kumushyingura. Time is money, polisi zishinzwe abaturage mujye gushyingura. Yapfusha umwana we akajya gukora, time is money, igihe n'amafaranga. Ibyo byatumye bacika mu nsengero. Ubu musengero nibakibamo kuko bari kuri time is money, igihe n'amafaranga. Ubasigayemo baba basaza bakera basogongeye, nabo ngo bajyamo bafite tujangwe bikinira n'utujangwe, ubundi bakabanza gushyiramo utumace bakareba kamace k'iminota 90, bakarangiza ako kamace bakaririmba iminota 15 baramya, bagafata iminota 10 ijambo ry'Imana mu gihe barebye match iminota 90. Urumva ahantu bigeze. Isengero nyinshi mu Burayi zimaze kuba ama supermarché, izindi zabaye utubari bari kunyweramo. Abantu bamaze kwimura Imana mu Burayi. Cyo kuzo nanjye ndashaka gusubirayo, shaka kubusubizayo mu izina rya Yesu. Nimuze dufatanye dusubize ubutumwa mu Burayi bahinduke, turebe ko Yesu yagaruka asanga hari umusaruro mwinshi uhari. Hanyuma ubutumwa buvonga bujya hehe? Muri Amerika. Iri Amerika mu 1730 na habaye ububyutse bukomeye, ari kureba ibyaha bya mbere ku isi niho biri gukorerwa. Ejo bundi navuganye n'umuntu umwe, ni data umwe w'Iremera, yari umuhanzi, sinzi niba umuzi. Amazina yenda yibagiwe, we yagiye kuri green card. Namwamugana mwese mbwiza ukuri, Amerika ho ngaho urabona meze bite, abantu barasenga meze bite. Arambwira ati mu rusengero yari benshi, ni batatu kandi nabo babasaza. Ni ukuri yambwira ati ni batatu. Arambwira ati mu isengero mwebwe abanyafurika ndaho ibyina habyo birakaze, kandi habaye ububyutse. Aya masezerano yose bari gusohoramo ni Imana yabahaye icyo gihe mu 1730, basenga buzura umwuka wera bahanura berekwa.